Reba papa, amaherezo turahageze, twinjire. Yego bana banje, tugende. Aha ni ahantu hanini, ni ngombwa kuguma hamwe kandi mukumvira mama nanje. Turabikora papa. Mwibuke Abefeso 6:1, bana mwumvira ababyeyi banyu mu Mwami kuko aribyo bikwiye. Wow, birabengera neza. Reka tubikoreho. Oya, turareba gusa ntitukoreho, birabujije. Wow, reba kiriya. Mugisha, buretse. Mugisha, garuka hano. Mugisha, twakubuye kugumana natwe. Papa, buretse akanya gato. Mugisha, twavuze ko tugomba kugumana, kwitandukanya sibiza ku mutekano wawe. Mbabarira papa, ikarita yarishimishije cyane. Iyo udusuzuguye uba usuzuguye ni Imana, nkuko Bibiliya ibivuga. Ndabyumvise papa, mumbabarire mwese. Ndakubabarira mwana wanje. Ndakubabarira Mugisha, turagukunda. Iyi keke iraryoshye cyane. Biranshimishije kubona twese tunezerewe kandi turi kumwe. Uyu wari umunsi mwiza cyane. Nagumanye namwe igihe cyose. Biba biyiza iyo tumvikanye kandi tukagumana. Turanezerewe, turanezerewe. Shimae! Turishima.